bayasanze n'ubundi bagenzi ahangaha igipuri kapiteni nyuma yo kuhagera ndetse na nyuma y'urugendo uciyemo rutoroshye urumva umeze ute kano ka nyuma y'umwitozo wa nyuma murakoze navuga yuko meze neza nyuma y'imyitozo nsanze bagenzi banjye nabo bameze neza ntekereza yuko muri rusange ibintu bimeze neza tubwireho gatoya nyira ngo benshi banamenye uburyo byagenze kuri imigirasiyo hariya mu buryo buvunaguye byagenze bite kapiteni kugira ngo abantu bo kuri imigirasiyo bakugireho ikibazo murakoze navuga ngo ikintu cyabayeho byanunguye sinari mbizi murabyuka ko mu mwaka ushize nigeze kuvuga ko nagiye gukina muri isirayeli murabyuka ko yanabonanye n'umuyobozi wari uhagarariye ambasade ya israel mu rwanda icyo gihe ndumva n'amafoto yaratambutse so nari nabonye viza yo kujyayo ko hari ikipe yari yashimye icyo gihe ariko nyuma yaho ntitwakumvikana ariko already nari namaze kubona viza so rero mu kugera hano urumva viza yanjye imaze muri pasiporo hafi umwaka urenga iri muri pasiporo so nageze hano rero mu gucekinga muri pasiporo babona ko harimo viza ya israel kandi bo nk'uko babimbwiraga ko isirayeli ari umwanzi wabo ko nta muntu ufite access cyangwa se wigeze kugera muri isirayeli wemerewe kwinjira mu gihugu barabisobanura babimbwira gutyo bashyira ahantu hanjye nyine birancanga ntibavuga icyongereza ngerageza gukomerekana manager mubwira ukuntu ikibazo kimeze ariko alhamdulillah ko byarangiye babandetse nkaza nkasanga abandi nk'umukinnyi uyobora abandi kandi ufite na experience mu by'ukuri hari icyo bivuze ku mukino mufite na ribiya ku munsi w'ejo cyangwa hari icyo byaguhungabanyijeho ntekereza yuko bikiba byantunguye ko sinari mbizi ariko nyuma yaho mba urumva buri gihugu kiba gifite amategeko yabyo n'ibyo kigenderaho nibyo bagenderaho nabirisipekitinze ntekereza yuko ubuyobozi bugira icyo bubikoraho ko namaze kumenyesha ubuyobozi bumbwira yuko nihangana bari kubikoraho ntekereza yuko nyuma yaho ngaho nahise mba kalme ndavuga ni amategeko nabo baje mu rwanda bashobora kuzaba wenda hari amategeko ashobora kubagonga byose birashoboka ntekereza yuko ku bwanjye na nyuma yaho bwa mbere byanunguye kuko sinari mbizi ariko bamaze kunsobanurira ntekereza yuko byahise birangira ubungubu ibintu byose bimeze neza nta kibazo rekoro nziza y'amavubi kugeza ubu kuva muri karifikasiyo z'igikombe cy'isi kugera mu cyafurika uyu mukino wo cyane cyane ko n'indi paje gurupe imeze dusanze imeze gute muritegura ko mwakomeza kwitwara neza kuko navuga yuko gurupe imeze neza abakinnyi benshi ni babandi navuga yuko objekitifu ni ya yindi nk'uko bivuze tumaze iminsi turimo kwitwara neza ntekereza yuko rero ari cyo gihe cyo gukomerezaho gurupe imeze neza ejo tuzakora ibishoboka byose kugira ngo dukomerezeho nk'uko mace zishize zari bimeze ni karifikasiyo y'igikombe cya afurika si ubwa mbere uyikinnye kuri wowe ariko nk'igihugu imyaka ibaye 20 icyo gikombe cya afurika tutakijyamo ubutumwa muyobozi aba haravuga ati iyi generasiyo nyifitiye icyizere binashingiye uko muri kwitwara muri qualifier za world cup iyi nshuro ni kampeni mugiye kwinjiramo gute nk'abakinnyi noneho n'icyizere munaha abanyarwanda banyotewe icyo gikombe cya afurika karifikasiyo urakoze navuga yuko niba hari abantu ba mbere banyotewe no kwikarifiya mu gikombe cya afurika ntekereza ko ari abakinnyi kurusha wenda n'abanyarwanda kubera ko nitwe tuba turi mu kibuga nibyo tuba duhagarariye imbaga y'abanyarwanda ariko iryo shema burya nitwebwe rigiraho impakiti cyane so navuga yuko twebwe n'izindi zashize akenshi ntabwo tugenda tugiye gutsindwa cyangwa tuvuga ngo tugiye kwitabira gusa birangire n'ubundi objekitifu ni ya yindi ariko ubu ngubu akarusho ni uko nk'uko mubivuze tumaze iminsi tumeze neza ni motivasiyo nziza ntekereza yuko tugomba kwinjirana muri iyi kampeyini kandi n'imana ntekereza ko bizagenda neza